Njeba nyita Bahati mvuka ibusumba ndi konse wa Genève Makenga. Ubwo naje hano mbazanye ubutumwa bwa Genève Makenga na perezida w'icyama babantumye. Nicyo cyanzanye. Mvuye rucuru yaje yantumye, afande yantumye, zimbonane n'abaturage ba Mushaki. Zemba suhuze mbahe message icya mbere yantumye mbahe pole. Pole y'intambara n'ibibazo mwanyuzemo. Manyuze mu bibazo by'amacakubiri muciye mu bihe bikomeye cyane nk'ibyo mu Rwanda bakiyemo muri 1994. Rero yambyiye cya mbere nze mbahe pole, ariko anantuma ko ibyo mwanyuzemo bitazongera. Igihari ni ugufatanya, tukareba ukuntu uyu mwanzi kuko amacakubiri ntaho yageze abantu. Nta muntu wavutse ngo avuke yitwa ubwoko furani. Imana niyo yaremye abantu, umuntu aravuka, Imana imenya ubwoko bwe. Rero iyo urwanya ubwoko ntabwo uba urwanya umuntu, ahubwo uba urwanya Imana. Kandi ikindi cya kabiri, buri bwoko bubamo abantu babi. Rero umuntu yabaye mu bwoko akaba afite ari mubi, aba ari individu, aba ari umuntu ku giti cye. Ariko niba umuntu azakora ikosa ari umwe, rya kosa rikitirirwa ubwoko bwose, icyo gihe uzaba urwanya Imana. Igihari rero tugomba gufatanya, Imasisi ni iwacu, twese turabana b'Imasisi, tugomba gufatanya abantu bakareka ivangura. Bakareka ivangura, abantu bazana amacakubiri tuzabarwanya. Tumaze imyaka itanu mu parike yitwa Sabyinyo, hariya hari muri parike. Twamaze imyaka itanu. Nta cyadukanga rero kubona twaramaze imyaka itanu mu birunga, nta zuba, ari imvura, nta bundi buzima buhari. Icyo cyose twabayeho kugira turebe ukuntu tuzarengera bene wacu. Ubu rero nta kizaduhagarika, tugomba kubafasha tukabatabara. Rero message ya Fande, message ya Genève Makenga ni iyi. Message n'ebyiri. Nuko buri muntu wese agomba kubana n'undi, nta ubangamiye undi, abantu bose bakabana mu mahoro. Nicyo kintu cya mbere. Ariko umuntu wese ahava akagera uzazana ivangura, ntabwo tuzaryemera. Birababaje cyane cyane cyane, hari akababaro gakomeye cyane imbere yacu. Urareba abantu bari gupfa, aho tunyura turi kubona mu miringoti, tukabona mu matoilette, tukabona mu mashamba, abantu bagiye bicwa bazira icyo bari cyo uko Imana yabaremye, bari kwicwa n'interahamwe, mayimayi, nyatura, FRDC, babaziza icyo bari cyo. Kandi ari abakongomani nkabo, nta muntu ufite ubukongomani kuruta undi. Rero dushyire imbaraga hamwe, ubu bwicanyi umuntu wese uzira uko yavutse tubihagarike, kandi dufatikanije tuzabigeraho. Amahanga ararebera, hari za MONUSCO, hari ama organisation menshi cyane, ama ONG international, ariko nta numwe, nta ONG nimwe. MONUSCO irahari, irangije imyaka irenga 25, nta uradenonsa ukuntu abaturage bari gupfa. Nitwe ubwacu tugomba gutabara bene wacu, tugahagarika ubu bwicanyi, twubake iwacu. Reba Kongo, reba hano Rubaya, siho bavuga hava amabuye menshi, ariko reba umuhanda uko umeze. Umuhanda wakagombye kuba ari kaburembo, ariko reba umuhanda ukuntu umeze. Kuki niba hava amabuye bakavuga ko hakize, kuki badakora umuhanda? Ariko icyo bashoboye ni ivangura. Ivangura ntacyo rizatugezaho. Tujikaze, tutiye nguvu pamoya, tujenge kwetu, abantu bareke ivangura, twe twubake iwacu. Iyi leta turwana nayo dufitanye nayo amasezerano menshi. Tureke ibya Kabila, ibyabaye ku periode ya Kabila byo nibirebire, ni amateka. Tuje kubyubu ubutegetsi busha buhari. Ubutegetsi busha buhari, perezida kijaho, akimara kujaho, yavuganye na Genève Makenga. Aramubwira nagiyeho, none ibibazo byanyu nzabikemura. Niko perezida atubye turi Sabyinyo. Niko yabyiye afande ngo ibibazo bihari byanyu nzabikemura. Ukwezi kurashira, umwaka urashira, imyaka ibiri irashira. Iyo myaka yose ishize ntiyigeze abikemura.
atabikemuye ubuyobozi bw'icyama buravuga rero ko uyu muntu adakemuye ibibazo ahubwo twohereza abantu baje Kinshasa bagende baje Kinshasa baje kubonana nawe nibamara kubonana nawe noneho tumutekerereza ibibazo byacu twamusanze Kinshasa turebe ukuntu byakemuka mu 2020 mu kwezi kwa 10 itariki imwe abantu bacu bafata inzira baje Kinshasa hagiye abantu batatu hagiye Kone Castro na secrétaire général w'icyama witwa Benjamin Mbonimpa hajayo n'uwitwa Lawrence ni umurubani mwene wabo wa Kisekedi baragenda bageze Kinshasa babashira mu hotel bageze itariki imwe y'ukwezi kwa 10 mu 2020 abantu baragenda bageze Kinshasa bamaze kugera Kinshasa babashira muri hotel babonana n'ubutegetsi bwose bubaho inzego zose z'ubutegetsi Kinshasa bababyira ibibazo byacu byose baravuga ngo barabyumvise twumvikana ko tugiye gufata abasirikare bacu noneho twarangiza baravuga rero twebwe abantu benshi baravuga ko muri abanyarwanda n'abaganda none muzane liste y'abantu 600 tubishyire mu mashini turebe niba abo bantu koko barabaye muri FARDC ya liste turayitanga tumaze kuyitanga barareba basanga muri babasirikare bacu hari abo turi kumwe mu ishamba muri Sabyinyo bagihembwa amafaranga y'abasohoka turi kumwe muri Sabyinyo abasirikari ariko kuri liste ya leta amafaranga y'abarasohoka baraba general bari kuyarya kandi turi kumwe nabo mu shamba abasirikari akaba ari mu shamba ari capitaine muri hoje yacu ya M23 waje gusanga muri le tugasanga baramupromotinze ni major ariko barangiza bakabirinduka bakatwita abanyamahanga abantu barabonana baravugana barangije kuvugana turumvikana kumvikana ko tugiye kubaka brigade 2 brigade imwe ikaje Kinshasa tukayicanga n'abantu ba Kisekedi noneho igacunga ikaba Kinshasa ikaba hantu hitwa Mbanzamuntu igacunga Kisekedi ibyo byose twarumvikanye na budget y'amafaranga azakoreshwa yose barayasinye ariko kubishyira mu bikorwa birananirana turangije kumvikana abantu bacu bari Kinshasa itariki 8 z'ukwezi kwa 11 mu 2021 baradutera abantu twumvikanye twakoranye ibintu byinshi Kinshasa none baradutera barangije kudutera nibwo mwumvishe turasa cyangwa turasa na byo turavuga ko tuharashe tuberetse ko tukiriho reka dusubire inyuma twaberetse ko turiho noneho ko twasezeranye nabo turebe niba bari bubishire mu bikorwa ikintu bakoze bazanye ngabo bavana Rubumbashi bavana Kisangani baraza noneho batangira kuturwanya ngo kuko intambara twayigiyemo ntabwo twe twashakaga intambara twashakaga kuja mu mahoro ariko intambara inzira twayigiyemo niyo mbasobanuriye intambara tuyijamo turangije kuyijamo dufata turamanuka tugera Bunagana tugera Rwankuba perezida wa Uganda hamagara Fande hamagara General Makenga aramubwira rero aho mugeze musubira inyuma Kisekedi yemeye ko ari buganire namwe musubira inyuma muhagarare bugusa nimumara gusubira inyuma turaganira yemeye ko ari buganire namwe dusubira inyuma turangije gusubira inyuma abantu bagiye mu mishyikirano twasubiye inyuma hahandi twasubiye inyuma baragaruka barongera baradutera twe ntacyo tutakoze kugira amahora n'uyu munsi kubona tugeze aha buri munsi duhora dusaba ati dushaka kuganira ariko ukabona baradutera iyo baduteye ni igiki dukora iyo baduteye natwe turabarasa tukabegeza hirya kugira za mbunda zidushere inga zegere kure ariko twe ntari intambara dushaka twe dushaka amahoro ariko bo ntibashaka amahoro none rero icyo twabasaba turi kubasaba ubufatanye mufite abasore aba basore ni benshi abasore nibaze tubashyire mu gisirikare cyacu cya RC nabo baba bagabo bahaguruke nk'ukuntu tumaze imyaka 5 muri Sabyinyo baze bahaguruke dukomeze tugere imbere nicyo twabasaba abasore baze nta bwoko tuvangura ubwoko bwose bwo muri Kongo uwo tutakwakira ni interahamwe bw'umunyarwanda wo mu Rwanda kuko we n'umunyamahanga ariko abandi bose bari muri Kongo baze dufatanye muri uru rugendo dushaka amahoro dushaka uburenganzira bwacu ariko ntago byumvikana umuntu aje atambuka aha ntasanga nka bariyeri 5 kuva hano kugera ku mwanya w'abaturage
mubaza abantu ubu n'igicanga twanyuze igicanga abantu bari kuja kurangura ibunagana nta bariere nimwe bari guhura nayo bari kuza abanyagicanga bo buno bari mu bisubizo bari kuja igicanga abamotare nta ubahagaritse ibyo abaruraje kwirwa baratarakasa abantu twabikuyeho abaturage abantu bari kuja ibunagana bakarangura umunyu bakarangura ibintu byose bakazana muri karagace abaturage buno bazagicanga Babiana, mukuye ni nguvu. Twende tujenge tutoshe ile trakaseri. Ile trakaseri ju tuitoshe, hatutaitosha kwa kinywa, tutaitosha juu ya nguvu zetu. Nguvu zetu ndio zenye zitaache hii trakaseri tunaitosha. Sasa mujikaze, tutie nguvu pamoja, ababyeyi buri muntu aje mubije nta kibazo. Twe abasirikari bacu bafite RCA yacu ya RC. Ku gisirikari cyacu gifite biki. Turabagaburira tubagurira ibyo kurya ntabwo ari ukujya kurya ingurube z'abaturage guca ibitoki by'abaturage kubona ibishyimbo by'abaturage bakabisarura oya twe dufite bije yacu nta hantu tuzagenda ngo dusahure inka ngo tubonye ihene y'umuturage iri gutambuka inkoko y'umuturage turayifashe oya twe dufite ibyacu tugomba kwigaburira twe gisirikare cyacu icyo kintu apandera cyane Jeme makenga ravuze abasirikari bacu tugomba kubakorera bije abakorera bije buri musirikari afite gramage y'ibyo kurya afite ibye byo kurya ntabwo agomba kurya iby'abaturage rero turi kubasaba dushira imbaraga hamwe kugira ibi bintu tubihagarike nuko aba basore bari kwirukanka mu mihanda baze dufatanye kubaka igisirikari gikomeye kandi niba tanaza tuzakomeza Rero murakoze abantu nibakomeza akazi kabo abantu bose abaturage turukubahamagarira gutaha mu byabo abantu bose baze mu byabo kandi kindi uyu muhanda urafunguye ntabwo twewe twafunze umuhanda uvago muzahano haba imodoka haba mamotare umuhanda urafunguye muje mu rubaya muje aho mushaka usibye leta usibye katanyama n'intera hamwe bafunze umuhanda twe nta ku muhanda ufunze aho muzaza mukagera kuri bariyere abasirikare bacu bakabatangira turabahama nimero muzahamagara nta uzabatangira imihanda muzira abandi bantu bose umuhanda uja kicanga urafunguye bafata imodoka bagende baje kicanga ariko nibagera kuri katanyama zizabatangira n'intera hamwe na hano uyu muhanda uza hano mubyire abanyiri modoka umuhanda urafunguye baze bajiye bashaka baje masisi nta kibazo ku zone aho bashaka umuhanda urafunguye sawa murakoze mugira umunsi mwiza sawa murakoze cyane ubu kibazo gatiba